Rwabugiri na Kanyabashi ka Sebanyambo. Kanyabashi yari atuye i Murambi h'Imwaka mu Kabagari muri Gitarama. Yari afite umuryango munini. Amaze kwishima yiyita Kigeli na nyina amwita Nyirakigeli. Yabyiyise Muryamo imaze guca ibintu mu nka n'ubushita n'amavunja byamaze abantu. Kanyabashi ashaka ingabo ze azita Inyagira. Bagatera ku manywa ku mugaragaro, bakarya inka n'ihene byahonotse. Ni nacyo cyatumye ihene bazita ingarukirwa, kuko rubanda rwinshi bariye ihene kandi zitararibwaga na bose. Ubwo Rwabugiri yari yaratabaye igikore cy'abarihira. Atabarutse rubanda batinya kumubwira ko Kanyabashi yiyimitse akiyita Kigeli, bati kandi tubimubwiye yatubaza icyatumye yiyimika ntitumutere kandi ari mu gihugu hagati. Ubwo Rwabugiri ava Ingeri ataha mu rugo rwe rw'Igiseke na Nyagisenyi ho mu Buganza bwa ruguru i Butare. Ahavuye ajya mu rundi rugo rwe rw'Igashirabwoba ho mu Kabagari i Gitarama. Amaze kuhagera ahamara iminsi mike ajya mu rundi rugo rwe rw'i Rubengera ho mu Bwishaza ku Kibuye. Arahasibira buracya abwira abatware be ati ejo tuzatabara ku ijwi. Abanyabyuma be baramubwira bati impu zawe wambaraga zarashaje. Rwabugiri ati nimunshakire umuntu ntuma ku Kamonyi kwa Kazanenda. Umuntu baramuhamagara, ahageze aramutuma atugende umumbwirire utumuzanire impu z'imikane, kandi nutindaganya uzazimusangisha ku ijwi. Intumwa iragenda no ku Kamonyi ibwira Kazanenda. Amaze kubyumva ahamagara umuhungu we Serudibura amuha impu, aramubwira ati izi mpu zishyire Rwabugiri i Rubengera, nusanga yaragiye uzimukurikize umusange ku ijwi. Serudibura arazijyana, ageze i Murambi ho kwa Kanyabashi, abari bahari baramufata bamushyira Kanyabashi hamwe n'impu za Rwabugiri. Bageze kwa Kanyabashi bati dore izi mpu ngo ni iza Rwabugiri. Barazihambura, Kanyabashi arazigera. Nyina wa Kanyabashi abwira abahungu be Sekanyambo na Munigantama ati izi mpu zikwiye Kigeli cyanjye ureke icya Rwogera. Kanyabashi avanamo rumwe ararwambara, urundi aruha Serudibura, maze aramutuma atubwire Rwabugiri uti ngurwo uruhu, urundi umwami yarwenze. Ubwo Kanyabashi niwe wivugaga. Serudibura abwira Kanyabashi ati icyo ngusaba ni uko wampa unyambutsa nkazagezayo uru umusigarije. Kanyabashi ahamagaza umusare witwa Kabacuzi. Ahageze ati jya kwambutsa uyu muntu wa mugenzi wanjye Rwabugiri. Kabacuzi yambutsa Serudibura. Amaze kwambuka araboneza agera i Rubengera ku Kirengarenga. Abari ku Karubanda babaza Serudibura bati wa mwana we nturi uwo kwa Kazanenda? Ati ndi uwaho. Batese kuzanye umwami ubwanza? Ati nimuntambutse gusa ibindi ndabyivugira. Serudibura baramutambutsa asanga Rwabugiri abuguza na Mugugu na Bisangwa. Umunyagihe abwira Rwabugiri ati uyu mwana nakubwira ibyo yaboneye mu nzira. Serudibura ati Kazanenda yampaye impu nkuzanira, ngeze mu Kabagari umugabo Kanyabashi wiyise Kigeli rumwe ararunyambura, maze arantuma atugende umubwire ko urundi umwami azarwambara. Ibyo Serudibura yabivugaga Rwabugiri afite ubusoro mu ntoki, agumya kubufata yarakaye. Bisangwa na Mugugu batese Rwabugiri rwanga kugwabira kutabuguza. Ati ntabwo nabuguza banyambuye impu zanjye, ati ahubwo nimuhaguruke dutere iyo mbwa. Abandi bati dutere Kanyabashi koko. Rwabugiri ahamagaza Rwidegembya ngo atere Kanyabashi. Abandi bati Rwidegembya amuteye ni nkaho nawe wamutera, bati shaka uworoheje amutere. Bakibivuga babona Rwangampuhwe rwa Nkangura Inkikabahizi araje, bati Rwangampuhwe genda ujye imwaka urebe uwo muntu wahagomeye. Rwangeyo ati nyagasani ngusabye uwo musozi. Giharamagara ati nanjye nyagasani ngusabye inka zaho. Rwabugiri ati ndabibahaye. Rwangampuhwe arahaguruka atera imwaka. Abajya gufata imisozi bamuhagurukaho, n'abajya gufata inka bagabanye nabo bibuko. Rwangampuhwe ageze mu Burenga h'iBudaha mu ngabo ze aracumbika, atuma ku bakeramihigo b'i Nyabitare ati muhurire imwaka kwa Kanyabashi. Bukeye baramuheka yambuka uruzi atunguka i Murambi kwa Kanyabashi, ahasanga abantu benshi. Abo kwa Kanyabashi bakubita abakeramihigo inshuro ndende babageza mu mugezi wa Nyagikoma. Bagiye kuwubambutsa, Rwangampuhwe arahagarara ati ndi Inkikabahizi ya Rwizihirangabo, sinkandagira mu mazi y'igitondo ngira ubute. Abakeramihigo babakubita inshuro babagejeje ku Karubanda kwa Kanyabashi, bahura n'abakeramihigo b'i Nyabitare. Urugendo rwa Kanyabashi rurashya. Kanyabashi wari wiyise Kigeli arahagwa n'umuryango we wose. Giharamagara atwara inka z'imwaka, nawe Rwangeyo atwara umusozi.